ni ikinini mfasha aya n'amazi. Ubu buzima bwawe bwo kubeshya ubuzima bw'uzi ikinyoma ndabugeranya nk'aya mazi ari muri iki kirahure. Noneho aya mazi nindamuka mfashe iki kinini nk'uko amabwiriza agaragaza kubanza kukivuna warangiza ukagishyira muri aya mazi, haraza kubamo ikintu bita kubira. Abari kubira kuri kamera murabona ko atangiye kubira. Iyo aya mazi akomeje kugenda abira, ikinini kigenda gihindura isura. Uko gihindura isura niko uri buze gusanga hari impinduka zabaye. Ibi bishatse kuvuga iki? Urugero ntanze bivuga ngo ukuri Imana ishaka kubamo iyo ifite ishusho iguha. Ushobora we kuba wumva ngo ukuri harabavuga ngo ni ikinyoma gihuriyeho abantu benshi, harabavuga ngo nibyo abantu benshi bemeje, ariko mu by'ukuri ukuri kwa mbere ugomba kumenya ni ijambo ry'Imana. Amen. Noneho iri jambo rero Imana iri gusutsemo ukaba stoke y'Imana ukayemerera ukujya amazi wabonaga ari marabira, niko ukuri kuza kukarwana n'ikinyoma. Si ibintu byikora mu gitondo ngo ureke kubeshya, ureke kuvuga nabi, uhindure imico mibi wagiraga, kuko buri ukuri gushingiyemo ibintu bikomeye bizwi gutuma unakiranuka, gutuma ugira urukundo, gutuma wirinda ibyaha bimwe byahagombye kuba byicuye umubiri wawe. Umuntu akakubeshya ngo araguha ibi n'ibi ngo ariko mu giyamane ukavuga ati njye sinshobora kubera ukuri kuri muri njyewe, sinshobora gusambana. None uko kuri yo kugeze muri kurabira kukabira kukica ikinyoma kukirukana ikinyoma ugasigara ufite ishusho nk'iy'amazi ahise agira kano kanya. Urabona itandukana uri hari rero. Uku kuri rero niko Imana irebamo ikabona ufite ishusho yayo, kubera ko iyo udafite ukuri nk'uko Imana ari nyakuri ntabwo ubusa rwose nk'umwana w'Imana. Ntuzibeshe, niyo bakwatuza ukabisubiramo inshuro igihumbi bakazana amavuta yavuye muri Pakistani cyangwa muri Israheli cyangwa muri Congo aho bayakura yari yose, niyo bayakumenaho bakayakujandikamo umwaka n'imyaka itanu, ntiwahinduka utemereye umutima wawe kwakira ukuri k'ubutumwa bwiza. Uku kuri rero niko kuza kugasenya ibikuta wubatse. Nyongereranye ubuzima bwacu uko tubayeho nko kugenda umuntu ajya ahantu hari ubutaka. Uko ukandagira hari ibyo ucukura, hari ibyo urenga. Rero iyo wacukuye ikinogo kirekire cyo kubeshya, iyo ukigeze ukivamo, kandi hari umuntu ugeze kuvuga ngo niki cyagufasha kugira ngo umenye kugendera mu kuri rero? Iki kibazo kirakomeye. Ese njye wirene niki kimfasha? Wowe niki cyagufasha? Kanaka niki cyamufasha? Hari ikintu ushaka kukubwira. Buri hari abantu tujya dufata nk'ibyitegererezo tukavuga ngo ni ba role model bacu, ni ba papa spirituel, ni ba grandfather spirituel, numvise na basogokuru bigeramo bari abenshi n'abantu bambaye inyama n'amaraso. Bakubeshya, bagushuka, hari ibyo yakubwira kubw'inyungu n'ubukene afite, hari ibyo yakubwira Imana itavuze byinshi. Si uko mbatesheje agaciro kuko mubafite mu buzima bwanyu, biranashoboka ko hari ahantu amaze kukugeza, ariko reka nkubwize ukuri, uranagari ukwiriye kuba wakipimiraho. Ndashaka kukubwira ko ikizagushoboza cya mbere reka ngusuhuze mwene data ukundwa n'Imana, ndetse kandi nkomeze nkwifurize gukomeza kugira ibihe byiza wowe dukurikiye hano kuri BOHOKA TV. Amahoro y'Imana akomeza abane nawe, ndetse kandi Imana ikomeze kwishima. Nejejwe no kongera kubana nawe hano kuri BOHOKA TV, aho ukurikirana ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana budufasha kurushaho kwegera Imana, kandi butegura umugeni wa Kristo kugira ngo Kristo azasange twiteguye. Nkunda kubabwira ibintu bisa nk'aho bitanyuze amatwi y'abantu bifuza iby'isi, kubera ko ntabwo gakondo yacu ari hano ku isi, gakondo yacu ni mu ijuru. Tugomba gutekereza rero ibiri hejuru, tugahora dushaka kunezeza iri hejuru iyera ishobora byose Yehova Imana isumba byose. Ibyo tubigezweho nuko dufatanya kugenda twiga uko bwije n'uko bukeye, ni gute tubanye n'Imana, ni gute dukwiriye kubana n'abandi. Ariho dusohoreramo y'amategeko abiri yose avango ukunda Imana n'umutima wawe wose n'imbaraga zawe zose n'ubwenge bwawe bwose, kandi ikigeretse kuri ibyo ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Ibyo bikadusunikira kubaho mu buzima burangwa n'ibintu bine. Ikintu cya mbere, kuyoborwa n'ijambo rikakubera ukuri. Cya kabiri,
kubaho mu buzima buganira n'Imana ariko gusenga, icya gatatu kubaho mu buzima bwizera Imana, icya kane kubaho mu buzima burangwa n'urukundo ari rucyo gihatse byose. Ibyo rero iyo umuntu abifite muri we ababohotse by'ukuri. Kubohoka si uko wabonye bafashe umuntu bakamukanda imitsi akikubita hasi, si uko umuntu yatitiye, si uko umuntu yarutse, si uko umuntu bamurishije ibyatsi cyangwa amazi n'ubutaka byavuye muri Isiraheli, kuko nzi ko hari bamwe badukurikiye banabikoresha, banabikunda, banabyizera zereramo, soko tuje kubirwanya. Ahubwo nuko kubohoka kukuri guha umuntu umudendezo, kuba afite amahoro yo mu mutima mu gihe bimwirukansa bitahagaze, ariko akomeje urugendo akabibona ku ruhande nk'ibitabwe, akabona bidafite agaciro. Nukuri ibyo nibyo bihindura umuntu wacu w'imbere akagira imbaraga. Rero nejejwe no kuguha ikaze muri uyu mwanya. Uyu munsi wa none tugiye kuba tuganira inyigisho navako ikomeye kandi navako ikeneye kugira ngo njye nayo twongere twisuzume turengo mbese ivuze iki mu buzima bwacu. Tugiye kuganira uko dukwiriye gutwara intwaro z'Imana, ariko kandi turaza kurebera hamwe intwaro ya mbere niyo turi buganireho. Turasoma Abefeso ni igice cya gatandatu umurongo wa 14 n'amagambo mamya nashidikanya ko benshi mushobora no kuba muyazi. Ariko kugira ngo mbere yuko minjira aho hantu ngo tuhaganire kamere ku murongo wa 10 haranditswe ngo ibisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi, mwambara intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani, kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abafite n'abatware n'abafite ubushobozi n'abategeka iyi si y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi, kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Muhagarare mushikamye mukenyeye ukuri. Reka ngarukira aho ngaho. Uri Imana ikomeye, uri Imana itugiriye neza, iduhaye ubuzima, idutije uyu mwanya ngo twumve icyo ugiye kuvugana n'imitima yacu. Ni ukuri birenze ubwenge bwanjye, birenze ubwenge bw'unkurikiye. Nta kintu na kimwe afite yasobanura cyatuma ibi bintu abasha kubyumva kurushaho, ariko ndakwinginze ngo Mwuka Wera abane nanjye, abane nawe, maze tuganire, twunguke ubumenyi, twunguke kugukunda, twunguke gukiranuka kuzuye, twunguke kuba mu buzima bukunezeza. Ibitwanduza byose mwami bitsindwe, kuko muri wowe harimo imbaraga n'ubutware n'ubushobozi. Ngaho bana natwe tugire neza mu izina Yesu Kristo, amen. Tujye kuganira kuri iyi ntwaro ya mbere. Ni intwaro ivango kugira ukuri ko mu mutima. Iyi nyigisho hari bamwe tugeze kuba twayiganiraho wenda ku ma WhatsApp, kuri Bohoka, kuri application ya Bohoka, tukagenda twiganaho wenda umwanya mutoya, tuyiganaho igihe kitari gitoya. Ariko nakubwira ko Imana yimaye mu yindi shusho, navango itandukanye niyo tugeze kwigamo, kandi itandukanye nuko ushobora kuza kubikeka. Ariko reka tubitege amatwi twumve icyo Imana itubwira binyuze muri iyi nyigisho. Bibiliya yavuze ngo ibisigaye mukomere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Ubuzima bw'umukristo cyangwa se bw'umuntu amenye Imana kugira ngo akomere, nuko aba afite imbaraga z'Imana muri we. Ntushobora gukomera mu gihe nta mbaraga ufite. Ibi nabibonye mu minsi yashize. Dufite umwana mutoya ugiye kuzuza umwaka, kugira ngo atangire kuba yahaguruka nuko yabanje kubaho mu buzima ubona ashaka kwicara, yakicara umwanya muto akabararushye bikaba biranze. Mu kandi kanya indi step ikurikiraho n'uburyosha atangira kugenda ashaka gukambakamba. Uko agenda akore izo step zose arahagera agatangira guhagurukira ku bintu, rimwe agatangira no guhaguruka. Ariko nukubera iki? Ntago bari yakagira zambaraga zishobora gutuma umusumwe byose bihita biba. Rero ibi mu buryo bw'ubukristo bwo biba gute? Nuko uko ndushaho njyewe kugenda negera Imana, mbana nayo mu bihe byanjye byo gusenga, mu bihe byo gusoma ijambo, nuko ngenda nuzuzwa imbaraga. Kandi izi mbaraga Bibiliya irabivuga neza mu Baroma 10:15, mu Baroma igice cya mbere umurongo wa 16 haravanguye ngo ubutumwa bwiza ni bukoze isoni, ngo ahubwo ni imbaraga y'Imana ihesheje uwizeye gukira no gukizwa. Mu yandi magambo, uko ndushaho kumva ubutumwa bwiza, uko ndushaho gusoma ijambo, ngira muri njyewe imbaraga z'uko iby'Imana ishyira muri njye biba byinshi
byinshi nkabasha gutsinda iby'isi imbwira kuko isi iratwongorera yiri umusore ho bibakarusho ikubwira umukobwa mwiza ukuntu ateye ukuntu aseka ibyo afite ibyo agaragaza ariko iyo bigeze mu gihe cyo kujya gushaka cyangwa gufata umwanzuro kugira umuntu muzabana hari igihe bimusigara vati biriyane yego ndabibona ariko se ubuzima bw'umwuka bwe bumeze gute umutima ubasha kwihanganira ibiki ubasha gukora ibiki no kubakobwa nuko ntaga abasore bose abona bafite ubutunzi bafite ubwiza bafite kubagaragara ari bashaka kuba bamubera umugabo ahubwo hari ibyo abanza naye kureba kuko wa muntu yujuje kuko bya bintu niba bifite ibi rero iyo umaze kubibona mu buzima bwawe hari umwanzuro ufata hari umwanzuro ufata aha Bibiliya yavuze ngo hari aho dukeneye guhagarara kandi aha dukeneye guhagarara tugomba kumenya ko ibyo dukora ibyo tubamo ntago dukirana n'ibifite inyama n'amaraso Pawulo yandika urwandiko yandikira Abefeso yabwiraga abantu bari mu bwami donc iyo ugiye kure usanga mu nzandiko Pawulo yanditse yabwiraga abantu bamaze gukizwa bari mu bwami ariko mu butumwa bwiza uko ari bune Matayo Luka Yohana ndetse na Mariko Yesu abavuga ubutumwa bw'ubwami bw'Imana mwihane muve mu byaha muze mu ntore cyangwa se mu mfura muze mu bikari by'Uwiteka noneho rero Pawulo we ikinakora ari kugira abantu bamaze gusobanukirwa Imana bazi Imana bayikunda ndetse kandi bafite inyota yo kuyinezeza bafite inyota yo gukora ibyo gukiranuka uko bwije nuko buke aravuga ngo ibi bintu biri mu buzima bwanyu muhura nabyo mwatukanye mwashwanye mwabanye nabi ibi bizabaho nta na rimwe bizigera bibura kubera ko uba ubarwanya ubagabaho ibitero ntago ari kure yanyu ari hafi yanyu kandi misiyo ye Yesu yayivuzeho muri Yohana 10:10 aravuga ngo nta kindi kiza n'umujura uretse kwiba kwica ndetse no kurimbura arashaka kukwica arashaka kukurimbura arashaka kukwiba abanza kukwiba yarangiza akakwica kugira ngo muzarimbukane ariko ibanga rikomeye ni iri nuko Pawulo amaze kubona ko aba Kristo ari kugenda bastragoringa cyangwa itoro ari kugenda rihura n'ibibazo yarabwiye ati bene data atanga urugero ku musirikare w'umuroma wambaye iyo myenda aravati ari ikintu ushaka kugira ngo mumenye mukenyere mbere ya byose ukuri kuki yahereye hagati ku gice cy'umuntu mu bice bigize umuntu nuko buriya utabashije kwambara neza ugiye ku rugamba cyangwa se ugiye mu rugendo imyenda wambaye yagutega yatuma utarangiza urugendo rwawe neza kubera ko wajya ugenda ugasanga wayambariye munsi hafi mu maguru yaguye ariko aravuga ngo mukenyere ukuri uku kuri rero kugukenyera nge sindi bukukubwire nk'ahari ikintu giye kwambara ahubwo ndaza kukubwira nk'ikintu keneye kugera mu mutima wawe kubera iki muri iyi minsi dufite ikintu gikomeye cyuko uyu munsi abantu ibyaha bikomeye ubusambanyi kwiba bya bindi bava ko bikomeye bigaragarira amaso abantu bahita babafata ngo je baba we ndumyo bisa nkaho bamwe rwose babiretse banabitsinze ariko bigeze muri iki gihe turimo cya technology cyangwa se bavango cya digital abantu barimo barabeshya umuntu akabahagaza ahantu uri kumurebuka mu mwandikira message ati bita makuru ko wabuze ati ya ati sha narabuze nagiye mu majyepfo cyangwa nagarutse muri Afrika cyangwa ndi burayi cyangwa ndi hehe nagize ibyago bahora babeshya bahora babeshya akakubeshya uri kumura kwa mwagize umuntu ko arambaye imyenda ngo ubwo singiye waje nda mugere ruhande kabango sori ati bara ni kwa kono umuntu abaganira akakubeshya kubeshya kuri telefone sino kubeshya kuri telefone no mu buzima busanzwe hari abantu babeshya nta nyungu nabifitemo ni kimwe nko kwiba ukabona umuntu atere nka kana ari ibye yibye akantu kagasharije ukabasiye umuntu amazi yasharije rero yabonye ngo hoya nayo nabonye kandi ubwo arayifite wa mukora mufuka ugasanga arayifite uri no kuyireba ni ikibazo cy'indwara zo mu mutwe niko nabivuga rero uku kuri ndaza kukuvuga cyangwa se turaza kugushakira mu buzima bwacu nk'ikintu gituye mu mutima wacu bakunze kuvuga mu buryo bwo kwihesha amahoro ngo kuri kwinshi ngo si kwiza ariko aho kugira ngo hari ibyo uziyumva bita utabivuga wakicecekera ariko mu gihe ubona ushaka kubeshya n'ukuri jya wibuka ko burya ububaye umwambari wa Satani Satani amaze kukurokrita muri timu ye ariko ikintu Imana ishaka nuko ishaka ko ubuzima bwawe burangwa n'ukuri kubera iki hari ahantu yagukuye mu byaha hari ahantu ishaka kugushyira ngo ube aho hantu rero kuhabarizwa hari ikintu bisaba reka nkoreshe izi ngero mwihangane ngiye no kwivurira imbere yanyu ntago meze neza ikimubona ni ikinini ni vitamine sinzi uko ni zinc vitamine C iyi vitamine ni ikinini mfashe aya ni amazi
ubu buzima bwawe bwo kubeshya ubuzima bw'uzi ikinyoma ndabugeranya nk'ayamazi ari muri iki kirahure. Noneho ayamazi nindamuka mfashe iki kinini nk'uko amabwiriza agaragaza kubanza kukivuna warangiza ukagishyira muri ayamazi, haraza kubamo ikintu bita kubira. Abari kubira kuri kamera murabona ko atangiye kubira. Iyo ayamazi akomeje kugenda abira, ikinini kigenda gihindura isura. Uko gihindura isura niko uri buze gusanga hari impinduka zabaye. Ibi bishatse kuvuga iki? Urugero ntanze bivuga ngo ukuri Imana ishaka kubamo iyo ifite ishusho iguha, ushobora we kuba wumva ngo ukuri harabavuga ngo ni ikinyoma gihuriyeho abantu benshi, harabavuga ngo nibyo abantu benshi bemeje, ariko mu by'ukuri ukuri kwa mbere ugomba kumenya ni ijambo ry'Imana. Amen. Noneho iri jambo rero Imana iri gusutsemo ukaba stoke y'Imana ukayemerera, uko yamazi wabonaga ari marabira niko ukuri kuza kukarwana n'ikinyoma. Si ibintu byikora mu gitondo ngo ureke kubeshya, ureke kuvuga nabi, uhindure imico mibi wagiraga, kuko buri ukuri gushingiyemo ibintu bikomeye bizwi gutuma unakiranuka, gutuma ugira urukundo, gutuma wirinda ibyaha bimwe byahagombye kuba byicuye umubiri wawe. Umuntu akakubeshya ngo araguha ibi n'ibi ngo ariko mu giyamane ukavuga ati njye sinshobora kubera ukuri kuri muri njyewe, sinshobora gusambana. None uko ukuri iyo kugeze muri kurabira kukabira kukica ikinyoma kukirukana ikinyoma, ugasigara ufite ishusho nk'iy'amazi ahise agira kano kanya. Urabona itandukana rihari rero. Uku kuri rero niko Imana irebamo ikabona ufite ishusho yayo, kubera ko Imana ni ukuri, ndetse kandi abayizera abayikunda bagomba kugendera mu kuri. Wa muntu wamaze guhinduka rero akagendera mu kuri, ese Imana imushaka hehe? Ni biki Imana imusaba? Turasoma muri Zaburi ya 15 murongo wa 2 kugeza kuwa 3, umva ikintu Bibiliya ivuga. Haravuga ngo ninde uzaguma mu ihema ryawe, ninde uzatura ku musozi wawe wera, nugendera mu bitunganya agakora ibyo gukiranuka akavuga iby'ukuri nk'uko biri mu mutima we, atabeshyeresha abandi ururimi rwe, nagirire nabi mugenzi we kandi ntashyushye inkuru y'umuturanyi we. Uku kuri kwatumye ushyirwa mu mahema y'Imana, kubera ko hari ibyo wiyambuye, hari ibyo waretse kuvuga, hari ibyo waretse ko bitura mu mutima wawe, nk'uko wemere ko kwa kuri kukuzamo kukaguhindura, uzabona promosiyo mu kazi. Abantu bazakubwira ngo hari abantu Imana igiye baguhanurira ngo Imana igiye guha promosiyo, Imana igiye guteza imbere, Imana igiye gushyigikira, Imana igiye kwagura, hari abantu Imana isubije mu buryo butunguranye. Mu by'ukuri ntago byikora kubera kuri amuna bivuze, bikorwa kubera ahanuri. Ni iki gituma Imana ikora bya bintu bivuzwe? Ese ubyakiranye ubyakiriye ku buhe butaka? Mu yandi magambo, ahantu byakiriye nta myanda yabihari, ahantu byakiriye ese bikure kuba byahaterekwa? Bivuga ngo iyo rero ubyakiriye ku butaka busukuye, harimo inzira iguhuza n'Imana, bya bintu bakubwiye niyo babikubwira bikinira, Imana irabiguha. Imana irabiguha. Ibiguha kubera iki? Kubera ko wamaze kuba stoke yayo ibikamo bya bintu. Rero noneho ibi bintu maze kugeramo cyangwa se ibintu maze ubuzima bwawe maze guhinduka, hari ikintu butangira kugenda bugaragaza. Amagambo yakuvamo yakuvagamo atangira kugenda ahinduka. Yeremiya 19 cya 15 murongo wa 19, reka amasome wumve. Iyo uhindutse Imana ikoresha ikintu gikomeye. Yeremiya 15 murongo wa 19 haranditswe ngo nicyo gituma Uwiteka avuga cya ati, nugaruka nzakugarura kugira ngo uhagarare imbere yanjye, kandi bishimwe nubivana mu bigawa uzaba nk'akanwa kanjye, bazakugarukira ariko ntuzabagarukire. Umaze gukura ibishimwa mu bigawa, mu yandi magambo muri wowe umaze kuvangura gucangura bya bintu bitanezezaga Imana. Noneho muri wowe rero uba umuyoboro Imana ikoresha mu buryo bwinshi, mu bigusohokamo, mu byo ukora. Iyo ugeze ahantu hari ikintu kigomba gukorwa, ntubasha kubaza ngo kubera iki, urabikora ukabaza Imana, kubera ibyo urimo urabona biri mu nzira nyayo iboneye. Ikindi
ntago urwanira kugira ngo ube femu ubumustari wemerwe ushimwe hoya ukuri uhagazemo gutuma Imana ikuzamura ukaba wowe umucyo umurikira abari mu mwijima ibi ngibi mbivuze kubera iki nuko ahantu kuri hagaragara umucyo hagaragara umucyo aha ndabikoresha ijambo Yesu yigeze avuga aravuga muri Yohana 17:17 aravuga ngo ubereshe ukuri kuko ijambo ryawe ari umucyo kuko ijambo ryawe ari imbaraga kuko ijambo ryawe rihindura kuko ijambo ryawe ribasha gukura umuntu mu bintu byari bimutsikamiye rero babandi bazaguhanurira ngo ugiye kwakira ibi ugiye kubona ibi ndetse n'ibindi ni ukuri barahari kandi benshi bazabiguhanurira mu gitondo nimugoroba ariko nuzatungurwe nuko uzabitegereza ukabibura cyangwa se nibisohore kubera kutabaye muri pozisiyo Imana ishaka umva ikindi kintu cyiza kubikwemeza neza ibi bintu turimo turaganiraho iyo dusomye nko mu rwandiko rwa kabiri Petero yanditse igice cya 19 havuga amagambo akomeye avuga ngo nyamara rero dufite ijambo ry'ahanowe rirushaho gukomera kandi muzaba mukoze neza ni mugitaho kuko rimeze nk'itabaza rimurikira hacu z'umwijima rigakesha ijoro rikagezaho inyenyeri yo mu ruturuturu izabundurira mu mitima yanyu aha Petero ari kuvuga Yesu Kristo nk'ukuri dufite kuza mu buzima bwacu kukuzuza umuntu kukamweza kukamukiranura kandi agatunga gukiranuka kutavuye mu mirimo mu bwenge mu bushobozi ahubwo kuvuye mu cyo Imana yashatse ari we Yesu Kristo kugira ngo uyu muntu w'Imana atirarira akavanga mbigezaho kubw'impamvu rero uyu muntu uri muri ubuzima cyangwa se ugeze muri situation yo kwemerera ko Yesu Kristo ari we mucyo wuzuye ari we jambo ari ryo jambo riduhindura aba mu buzima bwe uyu muntu abaho mu buzima bwo kugendera mu mucyo ntago ategwa cyangwa se ngo asitazwe n'ibyo abona nibimuteze nibimurangaza ahubwo ahora afite intumbero yo kureba Imana ubuzima bwa buri munsi usanga dufite ibintu bishobora gutuma tukwabaho mu buzima budafite ukuri ko mu mutima ariko kubera ko ari intambara ugomba kurwana kandi ukumva ko ari ibintu ugomba kwitoza bikaba muri munsi buri munsi iyo bibiri ivangwa mutwara intwaro z'Imana ntabwo ibivuze ngo muzikoreshe ku isabato muzikoreshe ku cyumweru muzikoreshe wa munsi mujya gusenga ahubwira vangwa muzitware bibi ubuzima bwa buri munsi ahantu umuntu ashobora kugusanga gutunguye asanga uri umunyakuri ibintu ushobora kuba wakora uburi umunyakuri ikibazo rero tugira usanga tu abanyakuri kuri bamwe abandi tukariganya abandi tukabeshya kubera iki twamaze kwemera Yesu ko aza mu buzima bwacu tubivuga ku munwa ariko iyo bigeze mu buzima buhindutse ubuzima bwuzuye bw'ubumana usanga bidahari usanga ahubwo aho ngaho hari igice kimwe Satani yagiye arafata kandi afata ikibanza kinini mu mutima w'umuntu noneho ugasanga ni inzangano ziri ni hamashyari ari niho munyangire ziri niho gushwana biri niho kuvuga abandi nabi biri kubera iki iki gice cyakagombye kuba kirasirwa n'umucyo w'ukuri ntago twigeze twemera ko uwo mucyo uhagera kubera ko hari inyungu z'iby'isi duha tujya tuhabonera urabeshya kugira ngo ubone amafaranga urahanura ibinyoma kugira ngo ubone abayoboke mbese ugerageza gukreya ibintu bishobora gutuma ubona ibyo umubiri urarikira nyamara bene data ndashaka kubabwira ko ibi byose bizagira iherezo niba ujye utekereza ko hari bene data tumaze iminsi twumva mu bitangazamakuru bapfuye ukumva muri famiye hari umuntu mwabuze cyangwa mu nshuti zawe mu bo mwiganye ntuzatekereze ngo uzatura nk'umusozi ese wowe iherezo ryawe uritekereza hote utekereza gute uyu munsi cyaka kanya uri kureba iyi video Yesu aramutse akomanzi wawe akavango nkingurira ese wamuha ikaze mu gasangira cyangwa wamwirukana bitewe n'ukuntu wiyize niba ushaka kugira ngo ubeho ubuzima uzaguhesha amahoro ubuzima buzakunezeza muvandimwe inshuti yanjye gerageza kubaho mu buzima burangwa n'ukuri kuko ukuri ni kimwe mu bintu binaniye abantu bo muri iki gihe kugira muri bo bananijwe n'iki dufite inzara n'inyota yo gukunda ibyo Imana yaremye nyamara nkunda kubibabwira Imana yabiduhaye ngo tubigireho ubutware ariko byatugezeho ubutware abavandimwe barangana mu minsi yashize namvaga mu binyamakuru ngo umwana w'umusore watemye umubyeyi we kubera ko ashaka kugira ngo azasigarane imitungo biza no kurangira igihugu arimo leta yifashe ya mitungo irayigwatira kubera ko bamenye impamvu ariko
niba dushobora kuba twagira abagenzi bacu nabi kubera inyungu z'igihe gitoya ku bintu bishobora kuba byashira. Ese ubwo kwa kuri kwa Yesu Kristo kwaba gutuye muri twebwe? Dawidi yaravuze ngo nabikije ijambo rye ku mutima kugira ngo nagucumuraho. Yaganishaga he? Nuko yarazi ko ijambo iyo riri mu mutima w'umuntu mu bitekerezo ntago ajya kwibeshya ngo akore ikintu. Ariko natangiye mbabwira ngo ibi bintu ni urugendo, ntago byikora, bisaba ngo ubyitoze. Nimo kuvangura ashaka kuzavamo umukinnyi mwiza cyangwa umuntu wirukanga ibirometero byinshi ngo byuke mu gitondo ngo wajya mu kibuga ngo usiga abamaze igihe bitoza. Ntago bishoboka, ntago bishoboka. Kubera iki? Pawulo yabivuze neza, aravuga ngo bene data sinibwira yuko maze kugifata, ariko kimwe cyo nibagirwa ibiri inyuma ngasingira ibiri imbere. Icyo Pawulo yaganagaho ni iki? Nuko ubuzima n'imibereho yacu tutakagombye kwirara. Aha ndashaka kuvuga noneho abantu bamaze igihe muri ibintu by'agakiza, ntabwo ukwiriye kwirara ngo wumve ko uri umukristo muri karitsi abantu babikuzo nk'iryo zina, nyamara imirimo yawe ya indi yo mwibanga hari ukuntu ibihakana. Hari ahantu ugera agakiza kawe kagapimwa ku mashyi, mbese ugasa nk'aho utanagafata uramutse uyoye nk'aha ku mashyi. Aravuga ngo ndamaranira kugera aho dutanguranwa ngo mpabwe ingorano zo guhamagarwa kw'Imana muri Kristo Yesu kwavuye mu ijuru. Nuko rero mwabatunganijwe mwese mwe uko mungana mwe, namwe mube ariko muhuza uwo mutima, kandi niba hariho ikibatekerereje ukundi cyose Imana izakibahishurira nacyo. Ariko rero ukuri dusoyemo aba ariko dukurikiza. Pawulo yarimo aragana kuki? Yarimo arereka abantu yuko imibereho ya buri munsi cyangwa se ubuzima bwa buri munsi hari ibintu bimwe dusiganwa nabyo. Ntabwo avuga ngo ndi gusiganwa nayo kugira ngo nemeze Imana ko nkurusha gukiranuka, kuko ntabwo Imana yigeze ivuga ngo tujye muri competition ngo uvuge ngo Irene murusha gukiranuka, mukaka naka murusha gukiranuka, pasiteri runaka ngiye murusha gukiranuka. Hoya, ushobora kuba hari ibyo murusha ariko nayo hari ibyo akurusha. Icyo hano Pawulo yaganishagaho mu buryo njye mbyumva, yaganishaga ku buzima bwo kwirukanka usiga icyaha. Erega icyaha tugomba kugihunga. Ibyo tutashobora kuba twahunga, dufite autorite yo kubyirukana. Ariko ntabwo uzajya gusambana ngo uvuye iwawe mu rugo ugiye muri geto y'umusore ngo nurangiza ngo icyaha ngo nzakirukana. Uzakirukana gute kubwo urimo uragisanga? Aha rero imbaraga zirimo nuko ibyo ngibyo bizarangira biganje ubuzima bwawe. Wisange uhora wisambanya, usange uhore mu byaha, uhora wizengurukaho bihoraho, mbese ufite ibihanda, ufite ibibembe, urwaye. Nyamara abakubona uririmba, abakubona ubwiriza, abakubona uhanura, babona uri umuntu ushoboye. Ni ukuri aha ntabwo ndi kuvuga ibi kugira ngo nkwemeze, ndi kuvuga kugira ngo umutima wawe urebe ubuzima ubanye n'Imana mo. Ese bimeze bite? Ese ni ibihe bintu uzi neza ko mu kuri kwawe uzi ko mu mutima wowe ubwawe ubasha gutsindwamo? Ese wabihindura ute? Aha rero nibyo tugiye kugeraho. Nabihindura gute? Icya mbere hari uko ugomba gutekereza. Ugomba gutekereza ko ubuzima bwawe cyangwa se imibereho yawe udakora kugira ngo unezeze abantu, udakora kugira ngo wemeze abantu, ahubwo ukora kugira ngo unezeze umuremyi wawe. Iyo tumaze gutekereza mu buryo bwo gushaka kunezeza Imana, ntago tujya twita ku byo abantu babona cyangwa se abantu badushakamo tudafite, ahubwo duhora dufite inyota yo kuzuza stock yacu kugira ngo Imana itubone muri ya hema cyangwa se hahantu hakwiriye Imana itwifuza. Ikindi ni uko uku kuri ko mu mutima hari ahantu kuzagutambutsa ariko hari abantu kuzakwambura. Hari aho kuzagutambutsa ariko hari abantu kuzakwambura. Nugira ukuri ko mu mutima kwa kuri kumwe kubabaza atari kwa kundi kuvuga ngo hoya siniteranye, uzagira inshuti nkeya. Dufite imigani rero iduhesha kuba muri bwa bubata bw'ikinyoma ngo kuri kose siko kuvugwa. Niba cyangwa se ukuri kose siko kugira gute? Niba udashaka kuvuga icecekere ariko ibyo ubona ukwiriye kuba wahagararamo, ugomba kuba wakora byawe bikureba n'umwami wawe na famiye yawe n'inshuti zawe bikore. Kuko ukuri ni kuba muri we kukaba kwinshi, uzagira uruhare rwo guhindura abandi. Hari igihe tubwira abantu ngo tugiye gukora ivugabutumwa amavuna, ngo tugiye dukore ama outreach tugere ku bantu tubabwirize, nyamara abo bantu benshi batuzi batubona. Ni gute tuvugisha ukuri? Niba uyu munsi wa none turi mu gihugu cy'abantu basenga 95% bakavuga ko basenga, tuvugisha ukuri, ariko ugasanga abafatiwe mu maroji ari abapasiteri bajyanye abagore b'abandi, ari abahanuzi bajyanyeyo abakobwa baraba
gore babahanuzi bagiye gushuka abagabo abandi kandi avanga Imana yamubwiye. Utekereza ko rimwe na rimwe ba bantu batuyobora hari muri ziranzego bazabasha kuduha agaciro kuko bazabona ko ibyo tuvuga bitandukanye n'ibyo dukora. Dufata urugero, wenda ndi umwe mu bayobozi, wenda nubwo nari we ariko mfite hoteli kandi nkuzi kuri social media nk'umuhanuzi, ariko uraza ni we muntu uhora uri umukiriya wanjye muri lodge yanjye n'umukobwa n'umugore n'umwana n'iki, ubwo nzemera ko ibyo uvuga ari ukuri nshingiye kuki? Kandi no murebe igihe tugezemo ku rugiti y'agahinda, nta muntu ukibwiriza abantu kuba bagira ukuri ko mu mutima ngo bahinduke. Twese turi kubabwira ko Imana igiye kubagirira neza, kubera ko ngo dutewe ubwoba n'intambara yo muri Ukraine, inzara iri hanze, ibiciro byarazamutse, abantu bari gupfa uko bwije n'uko bukeye, nyamara tukibagirwa ko ibyo ngibyo na kera byahozeho. Nkunda kubabwira ngo buriya Imana ntabwo yari yarageneye Irene kumenya amakuru yo muri Amerika, yo mu Burayi, yo mu Bushinwa n'ahandi. Imana yari yarangeneye kumenya amakuru yo ku musozi ntuyeho n'uwukikije. Rero uyu munsi wa noneho bimeze bite? Uyu munsi wa none dore uko bimeze, nuko aya makuru nyamenya nayamenya bikuzura muri wa mutwe wanjye nkamenya ibyahara n'ibyahariye, ugasanga ubuzima bwanjye mbuze epfo na ruguru. Bamwe bikabatera kugira ka depression, abandi guhangayika, abandi guhora bumva amarangamutima yabo akomeretse. Kubera iki? Dufite ibintu twuzuza muri twebwe bitari ukuri, rimwe na rimwe dukura kuri izi mbuga nkoranyambaga banatubeshya cyangwa se bimwe ugasanga ari n'ukuri, ariko igice cyo kuzuzamo ijambo muri twebwe cyabaye gikeya. Ni ukuri Imana itubabarire. Niba uba niba unkurikiye nta mwanya wabonaga wo gusoma ijambo, nta mwanya wabonaga wo gusenga, nta mwanya wabonaga wo kwiyunga n'Imana no kumenya ikiri ku mutima w'Imana, ni ukuri inshuti yanjye nutabikora nta muntu uzabigukorera. Ibi bintu nibyo nabonye umuntu yikorera ku giti cye bikamugirira umusaruro. Ibi ni wo mwihariko wawe n'Imana. Ibintu byose abantu bagutwerera, twagutwerera amafaranga, twagutwerera ibyo kurya, twagwa ibintu byose bishoboka, ariko ubusabane bwawe n'Imana nta muntu uzigera bugutwerera. Niyo bana gusengera wowe udashaka guhinduka, ni ukuri biragorana. Dufite abantu benshi bankurikiye bafite abantu basengeye byanze. Kubera iki? Uyu muntu ntabwo yari yagera mu gihe cyo gusarurwa, ariko nagera mu gihe cyo gusarurwa ntibizasaba akabwirizwa na benshi, ashobora no guhura n'umusaza akambwira ati ariko ibyo wigira ni ibiki? Iryo jambo kandi waramubwiye ubutumwa, warakoze icyo waravunitse, ariko yamubwiye ibyo wigira ni ibiki? Kubera ko ari cyo gihe agahinduka. Rero birasaba ngo ubuzima bwawe n'imibereho yawe witoze kuba umunyakuri. Kuba umunyakuri bizatuma ushobora kuba promoted mu kazi. Nyamara warabyifuje kenshi ukabibura. Dufata urugero, uracuruza cyangwa ufite ibintu ukora, noneho uhora wakira amafakture y'usinya, hakagombye kwandika 300,000 wanditse miliyoni 6 cyangwa 300,000. Utwo dufaranga uratujyanye, kandi naje kubona amafaranga avuye mu nzira mbi nta kintu amarira umuntu pe. Ibi mbabwira ni ukuri. Uyakoresha ameze nk'aho ari nk'amazi amenetse mu ndobo, numenya haciye, ariko ibintu bije binyuze mu nzira y'ukuri. Ndakubwiza ukuri, bikugirira umumaro kandi umumaro n'abantu bakawubona. Iyo ugiye gushima Imana n'ubura ahantu ubihera, uba ufite aho ubihera. Ariko dufite abantu uyu munsi warane kubera ibintu bakuye mu binyoma, kandi ikinyoma aricyo bari kuvanga uyu munsi ngo nicyo gishaka kuyobora isi, ariko badashaka kubwira ngo ibintu nabikuye ahangaha. Hari umuntu umwe nzi higeze kugira gutya mu gihugu kimwe, akayagenda afite amafaranga y'amaforode yamwe ya fake akagera agakubita kuri gisha akabwira umuntu ati mumfashe, atumunanyishije amafaranga ati mfashe undebere ko yaba ari mazima. Bakubita mu mashini kabara, akaba depoje miliyoni 500,000, akagenda ahinduranya amabanki, ariko abikora muri banki ifite izina rimwe, ariko abikora mu mabanki ajya atandukanye. Mwe akabikora wenda niba n'urugero niba abikoreye mu mujyi wa Kigali, ubundi mu ntara y'Amajyepfo i Gisenyi, aragenda agwiza amafaranga, aza kugura imodoka ya Vigo. Aguze imodoka ya Vigo ayigendeyemo icyumweru kimwe. Ya modoka yaragiye bayiparitse ra promo, kiragenda irashwanyuka, moteri irangirika, ku buryo kugira ngo bayikore byanganaga nko kongera kugura iyindi. Ariko iyo mwazanga imodoka ibonye gute, yarakubwira ati umva Imana yagize neza ceceka. Iyo byagize neza biza kurangira rimwe ari kugana n'umunambwa ati we yanaje kubona koko ibintu bivuye mu kinyoma nibiramba. Ya modoka yarayibuze, bya bintu yari yitezeho kuzayikoresha akayinjirizamo amafaranga ko zinakodeshwa
ntago byigeze biba kubera iki yubatse nabi yubakira ku musenyi Yesu yabivuze neza arabanga umuntu ushaka kubaka neza yubaka ku rutare urutare ni Kristo ari we wenyine ushobora gufata ubuzima bwawe akabukanda akabukanda akabubyazamo ikintu kizima ariko iyo twanze ko adukanda ngo adukuremo ibintu bitubangamiye adukuremo ibintu bituma tutagira forme usanga ubuzima bwacu nta cyerekezo bufite Imana ishaka kugira ngo ugire ukuri ko muri Bibiliya nk'uko ijambo y'Imana ari ukuri kandi ryo rikwiriye kutweza kugira ngo tugire ishusho Imana yifuza ese wowe mu mibereho yawe mu buzima bwawe ubona ukeneye kugira ishusho Imana yifuza mu nshuti zawe ese abo muganira abo mubana kuri social media ibiganiro muganira bumva bitanga yihesora bifite ubuhe buzima kubera iki kuko akenshi hari abantu badukundira ko twababeshye ha kanaka ndamukunda nkunda ibinyoma bye akabeshya ndetse ukumva pe wa muntu niko yabaye ukabona nyine mwese mwaranabyakiriye nta kuri mushaka kumushakiraho ariko umva ikintu kigiye kugukosora kandi ukayitusanga ibintu biteye ubwoba iyo ukeneye abantu bakugira inama nzima ntabwo umutekereza muri babantu kubera icyo tuvango uriya nabindi yanza naho ya mabrage yo kubeshya nyamara mu byukuri iyo ukeneye umuntu muzima ushaka umuntu wigeze kukubwira ibintu binyuranye n'ibyo ushaka nkanjye nk'urugero iyo nshaka kugira ngo menye amafuti yanjye nza abantu undi bajya bambwira ibintu akenshi nashobora kuba nakumva mbaza ati ese unguri murambona ute ndi kwitwara gute kubera iki niyo umuntu ushaka kumbwira ukuri abandi batambwira rero aho kugira ngo ugire inshuti nyinshi zikubeshya nawe ubeshya zitagira ikintu zikumarira ugira ibibazo zikakubwira ati muvandi mwihangane tuzaza ukazibura ariko mu gihe mufite ibyo mumurabeshya mubeshyanya ubona ziharunze zabayenyeje wahitamo kugira ukuri ko mu mutima ukagira inshuti imwe yo Yesu Kristo maze akavuga ati reka ngutoranyirize Yesu ajya dutoranyiriza hari abana kure mu buzima bwacu kuko azi ko bazadufasha kurimbuka batazigera badufasha kwegera Imana kandi uku kuri kujya gutuma tudesida gufata imyanzuro imwe ikubaka igisekuru kizadukomokaho nk'imyaka nk'igihumbi kubera iki kuko niba uyu munsi wano nemeye kuba umunyakuri ntabwo abantu bose bazapfa kumenyera hari umuntu uzaza avuga ati uyu ninjya kumubeshya icyo nzi icyo ntago turi butindane nubikora nuko nawe bizakugendera nundi nabikora nuko bizamugendera ariko iyo ari wa muntu uzagushyeshyenga nawe umushyeshyenga nshuti yanjye ntago umuntu wamaze kumenya Imana abagifite indimi ebyiri kandi indimi ebyiri bujya zirangwa na Satani Satani hari ibintu akora bikaba byakigaragaza ko ari ukuri ndetse n'abamukorera bakagaragaza ko ari ukuri kuko Bibiliya yaravuze ngo nta gitangaje ko Satani yigira marayika w'umucyo yigize marayika arahanura none se kukubwira ko visa zayitanga nta kintu bitwaye kukubwira ko imodoka uzayibona promosi uzayibona n'ibindi akakubeshya arahubwa ati wewe uzabibona ariko ukomeza wisambanire ikomeza wibara amafaranga uzabibona nyamara nakubwira ngo uzabibona kandi uzi kuri muri situation mbi ntabyo uzigera ubona reka ubutumwa wakira cyangwa ibyo wumva uharanire ko bihura na situation urimo ibyo bigusaba guhindura ubihindure erega nta kintu bitwaye kugira ukuri ko mutima nibihindura konte yawe nibiguhindura inzobe wiraburaga nibiguhindura wirabura wari inzobe icyo bikora ahubwo biguha ishusho ukwiriye kugira imbere y'Imana ari Imana avuze ngo reka turemo umuntu agira ishusho ase nkatwe iyo udafite ukuri nk'uko Imana ari nyakuri ntago ubusa rwose nk'umwana w'Imana ntuzibeshe niyo bakwatuza ukabisubiramo ishuri igihumbi bakazana amavuta yavuye muri Pakistan cyangwa muri Israel cyangwa muri Congo aho bayakura hari yose niyo bayakumena aho bakayakujandikamo umwaka n'imyaka itanu ntiwahinduka utemereye umutima wawe kwakira ukuri k'ubutumwa bwiza uko kuri rero niko kuza kugasenya ibikuta wubatse nyangereranye ubuzima bwacu uko tubayeho nko kugenda umuntu ajya ahantu hari ubutaka uko kandagira hari ibyo ucukura hari ibyo urenga rero iyo wacukuye ikinogo kirekire cyo kubeshya iyo kigeze ukigwamo kandi hari umuntu ugeze kuvuga ngo niwirukankana umuntu ngo ukoresheje ikinyoma uzashaka aho uhungira naza kukwirukankana akoresheje ukuri kuko ikinyoma aho kigera ntikijya gihabwa intebe kabiri Uyu munsi ibyo wavuze bitandukana n'ibyo wavuze cyagiye. Ibyo munsi ibyo ukoze bitandukana n'ibyo wakoze cyagiye. Ariko iyo umuntu w'umunyakuri ntago inzira zawe zigera ziyoba. Inzira zawe zihora zitunganye, abo mwicarana bahora ari abantu uzi ibyabo. Iyo umuntu ubona udafite ikintu akunguruka muvamo. Zaburi ya mbere yavuze ngo ni bande bahiriwe. Ngo hahiriwe umuntu uticara mu nzira.
utagendera mu nzira z'abiyobageza uticara n'abakobanya uticara n'abantu bakiranirwa bagakora ibyo gukiranirwa bakanabyishimira akaba wa muntu nezezwa no kumva ibivuye ku mutima w'Imana biri mu mategeko y'Imana akabikurikiza ngo uyuwe ntagazahwana n'abandi bantu ngo bamugiranye nk'igiti giteye ahantu hari amazi kandi ubwo butaka bufite ifumbire ngo azashisha mu gihe cyo kuma wazashisha mu gihe cyo kwirabura wazanezerwa mu yandi magambo mu gihe cy'umubabaro ntagazagira ibyishimo bishingiye ku byo afite cyangwa abona ahubwo uyu mutima wuzuye ukuri Timoteo wa mbere gatandatu gatandatu wanyuzwe n'ibyo Imana yakoze Imana ibizanisha inyungu nyinshi kubera ko kunyurwa bituma umuntu abona izindi nyungu muri ubu bwami ariko se nge nawe tuzanyurwa gute niba uyu munsi twavugishije ukuri ejo tukabeshya kandi dufite abantu babikora rwose bumva bari fier yabyo bari proud yabyo reka wiba mu bantu bumva bashaka kubikora uri proud yabyo wagira amashyengo ukaganira cyangwa ugatera urwenya na mugenzi wawe ariko iyo bigeze mu buzima bwa buri munsi reka n'amashyengo uteye agira isomo asigira undi agira icyo abigisha kuko guhora twavuze ibintu byose twakoze ibintu byose twabigiyemo nabyo tugira umwanya wo kubanza kugosora ngo turebe usanga twisanze mu ngaruka z'ibintu dushobora kuba twakikuramo benshi mu rubyiruko bishora mu kunywa ibiyobyabwenge cyangwa se mu nzira mbi kubera iki kubera ko bagize ikigare kibi yananiwe guhakanira ngo ibi bintu sinabijyamo ibintu sinabikora umutima ukambwira ati wabwire kutabikora ariko umuntu ukavanga oya nyine urebye sinzi reka oya yawe ibe oya na yego yawe ibe yego mu kanwa kawe havemo ijambo bibiri vango rihesha abandi umugisha rya jambo rizava mu kanwa kawe nibwo rya bari oya rizaba rihesha umugisha uryomeshe kuko azumva ko oya yawe agomba kuyuba ariko umuntu tubaha oya yawe cyangwa ngo yubahe yego yawe uwo muntu wundi mutindana mu maraneke bibiliya yavuze rero ngo nuko kandi duhagarare dukenyeye ukuri uko kuri kuzazana impinduka mu rugo rwawe kuzazana impinduka mu buzima bw'abana bawe kuzazana impinduka mu buzima bw'abaturanyi bawe niba uri umubyeyi ukabubeshya umwana akaba kumva ubeshya utekereza ko we azakubeshya ibingana gute erega buriya bimwe mu byo dukora biva ku mashereka twonse amashereka twonse kandi amashereka si umubyeyi w'umubiri gusa n'abandi twita ngo ba papa spirituel uwo papa wawe spirituel ageze gukira akubwiye ati kora ibi nibi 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 atari gukanaka n'umubwiza ukuri n'umubwire ko hari gahunda dufitanye deja amaze kugushyiramo uburozi nawe nujya kumureba hari ahubwo uzamubeshya ibi nkubwira n'ukuri igihe hari n'iki rero reba abantu b'abanyakuri mu buzima bwawe ujye ugira bakubwira ukuri abo bikomezeho aho mubishuti abo nibo bazakubwira bakakubwira terega nubwo wiyizi 50% indi 50% uruyo buri hari ukuntu umuntu yumva yizi ati njyewe nduyu njyewe buri kandi akenshi ukunda kugaragara abana yo gutanga ubuhamya bashima Imana ngo njyewe akavuga njyewe ukazajya kumva kumva ngo ko yavuze njyewe se uriya muntu uzikoroto muzi nyamara reka mbwize ukuri muvandimwe ushobora kuba wiyizi igice gitoya ariko ikindi gice ukeneye kuba wamenya dore umuntu uzakigusobanurira ni iri jambo rizagusobanura n'usobane iri jambo rizakwambutsa iri jambo rizangwa inshuti z'umumaro iri jambo rizatuma unakira indwara kubera ko niwizera ko Yesu Kristo ari umwami n'umukiza wawe ukizera ko yakubabariye ibyaha kandi agukiza indwara zose zaburi 103:3 indwara uzazikira ariko nukurikira umuntu ngo kubera ngo ibintu yavuze dufite abantu bazi kuvuga neza ariko badafite ibi ubutumwa buvuye ku Mana bavuga ibintu kubera ko bazi kubivuga bavuga badategwa bafite amajwi meza urayumva ukumva ari romantike uramureba ukabona arakunditse avuga avanga indi mukumva niwe nzozi z'umugabo wari wifuje cyangwa umugore wari wifuje ajya hari yakikaraga yakitera makeup ukavuga ati yo tarika abantu b'Imana n'abangaba koko nyamara mu byukuri uyu muntu atarigeze anahora n'Imana cyakora yarigeze kugira ibihe byo kubana nayo ariko ubusabane nayo bwaragiye kubera iki erega reka mabwize ukuri iyo umuntu adafite ikintu Imana irimo iravuga ku mutima wayo ishaka kubwira abantu bayo biroroshye cyane kugira ngo abahora babwira inkuru z'aba kanaka naramusengiye kanaka twaraho yari afite ikibazo kanaka byagenze gute
ntabwo abantu bakeneye kubabwira inkuru z'aba kanaka, babwire ko Yesu akeneye ko ubuzima bwabo buhindurwa n'ijambo. Ushishikariza abantu gusoma ijambo, ushishikariza abantu gusenga. Nyamara ibi bintu ntago tubikora ngo tubibabwire nk'abakristo. Kubera iki? Nimubyikorera muzabona inyungu zabyo, ntago tuzongera kubabona. Nyamara ibanga rihishwe nitubikora, tukabibabwira, musenge, musome ijambo, mukagera ku rwego muba abakristo bashyitse bakuze mu mwuka. Hari ibintu tutazongera kuvunika tubabwira ngo mushyigikire umurimo w'Imana, ngo mwitange kubwibi. Hoya, Mwuka w'Imana azaba atuye muri mwebwe. Nureba uvuge tari ko hari ikintu gikenewe, hari ikintu gikenewe, ariko mu gihe nahishurirwa rihari uyu muntu bizaturuka heza. Nyine abakubita ibipindi bye, no mu mafaranga akabakubita ibindi bipindi. Nuko ubwo buzima Imana iraburambiwe, kuko Imana ashaka abantu bayo bahinduka bakagendera mu nzira iyitwa ko igororotse. Kuko inzira igororotse ni imwe, nuko Yesu ari inzira y'ukuri n'ubugingo. Na ugera kwa data atamugejejeho. Niki cyagufasha kugira ngo umenye kugendera mu kuri? Rero iki kibazo kirakomeye. Ese njye wirene niki kimfasha? Wowe niki cyagufasha? Kanaka niki cyamufasha? Hari ikintu ushaka kukubwira. Buri hari abantu tujya dufata nk'ibyitegererezo, tukavuga ngo ni ba role model bacu, ni ba papa spirituel, ni ba grandfather spirituel, numvise na basogokuru bigeramo. Bari abenshi ni abantu bambaye inyama n'amaraso, bakubeshya, bagushuka. Hari ibyo yakubwira kubw'inyungu n'ubukene afite, hari ibyo yakubwira Imana itavuze byinshi. Si uko mbatesheje agaciro kuko mubafite mu buzima bwanyu, biranashoboka ko hari ahantu amaze kukugeza, ariko reka nkubwize ukuri, uranagari ukwiriye kuba wakipimiraho. Ndashaka kukubwira ko ikizagushoboza cya mbere ni ukwipimira kuri Yesu Kristo. Yesu Kristo numwipimiraho, icyo azagukorera ni iki? Uzagenda wuzuye ububi, wuzuye ubuzima busa nabi, numugeraho ubona umucyo we urakurasiye. Niyo mpamvu bavuga ngo yewe usinziriye we byuka, kuko umucyo w'Uwiteka ukurasiye. Uyu mucyo iyo urasirene, nari mfite ikintu cy'igikovu hano, ndabibona nkaba nuko nasaga. Kubera ko ijambo rye rimbera miliwari ndebamo, nireberamo, noneho nkabona hari ibintu mfite nisize bitagombaga kujya ku mubiri wanjye, hari ibintu mfite nanyuzeho bikanyanduza bitagombaga kungera. Ibi nkunda kubaha urugero, nkavuga ati ibaze ufite kamiliwari kangana nk'aka kabokisi ka mikorofone, noneho nkaba ndi kwireberaho gutya, ntabwo kari buze kunyereka hano ku musaya, ntabwo kari bunyereka ibirenge, karanyereka mu maso gusa. Ariko ijambo iyo ndisomye nashakamo ibimumuriza gusa n'ibinezeza, akaba gato kubera ibyo nagiye nshakamo. Iyo nshaka ijambo rinsubiza ibijyanye n'ibihe ndimo, nuko bihora, nkahora mbeshya abantu ngo Imana yambwiye, yambwiye. Nyamara iyo ngeze ku rwego nshaka ko ijambo menye umutima w'Imana, menye ibyo ikunda n'ibyo yanga, mera nk'umuntu uri kwirebera kuri miliwari ireshya nk'igikuta cyose, ndarebana nahindukira nkaba ati ariko bimeze bite hano, aha hose bimeze gute? Nkabona hari igice kimwe mfite inkovu, nkaba Yesu iyi nkovu nayitewe n'iki? Akamyibutsa akanambwira ati yewe uhereye mu bworo bw'ikirenge cyawe ukageza ku mutwe nta hazima wari ufite. Hoseya 6:1-3 ngo ngwino ngarukire, nkomore, ngukize, ubeho uri imbere yanjye. Ukeneye kubaho uri imbere y'Imana. Hari amagambo numva nifuza ko nakubwira. Ijambo rya mesha kukubwira nuko Imana igukunda. Imana itewe iteka ndetse ifite inyota, cyangwa se igihe ikiri ku mutima w'Imana uyu munsi, nuko uva mu bubata bw'ikinyoma, uva mu bubata bw'icyaha. Iki cyaha cyakubase, cyakugize umuntu uba kure y'Imana, maze ugahinduka. Nuhinduka Imana izakugirira neza, Imana izakwagura, Imana izaguteza intambwe, Imana izaguha umugisha, kubera ko wavuye muri uriya bakarudayi ukemera kujya mu cyerekezo cy'Imana n'icyo kigororotse. Icyatumye Aburamu ahindurirwa izina nuko yemeye kumvira Imana kubwo kuri yumvishije Imana imbwa ngo va muri buriya bakarudaya aho iwanyu kwa so mukora ibi nibi, uze mu gihugu mu nzira nzakwereka. Yemeye kugenda, yemeye. Niho Imana yese imubwira ngo nzaguha umugisha, uzaba umugisha, uzaba iki? Ese nawe wakemera kuva muri icyo kinyoma wagenderagamo, muri icyo cyacyari cyarakubase, ukemera ko Imana ikuyobora,
ukemera ko Imana iguha icyerekezo gishya ni ukuri irashaka ku buzima bwawe uba ubuzima bw'umuntu udasanzwe nubwo wabona kuri umuntu usanzwe ntabwo ufite ibifatika byakemeza abantu ariko ufite Imana ikora ibifatika byemeza abana b'abantu reka Imana igukoreshe iguhindure ku bw'imbaraga zayo nyemera dusengane maze wibuke ahantu uzi ujye rukagwa ubwira Imana ngo makeneye imbaraga nkeneye impinduka nkeneye kugira ngo urugamba ndiho iyi ntwaro y'ukuri iyobora ubuzima bwanjye ndashaka kuguma mu mahema yawe uri Imana ikomeye ishobora byose nawe uwanye nawe iyo uvuze biraba kandi utegetse birakomera tugushimiye kubwo umurongo waduhaye kugira ngo dutambutse ubutumwa bwawe bwiza tugushimiye kubwo umuntu wabuteza amatwi tugushimiye ko wavuganye n'ubwoko bwawe tugushimiye ko watwigishije kandi ukatubwira mwami ibyo twe tutifuzaga kumva ariko bikiza ubuzima bwacu uho umugisha wabyumvishe ugiye kubihindura uho umugisha wabyumvishije mwami Imana ari wifuza nawe kubihindura ndasenze ngo unkurikire arasubira inyuma aracitse intege araguye mu byaha mwami mubabare kandi umuhe imbaraga utari wakwakira umuhagakiza aba mu mafamiye yacu batari bakizwa ubahagakiza abarwayi bakize abihembye bakize abacitse intege bakize mu izina rya Yesu Kristo uwiteka turaguhamagaye ngo urengere umukumbi wawe reka ukomeze tugirire neza ho umugisha abadusengera abasangiza abandi inyigisho abadushyigikira bose ubahe umugisha mu izina rya Yesu Kristo dusenze dushimira amen Imana amahoro ibaho umugisha kandi bagire neza wakoze gukurikirana ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana butambuka kuri bohoka ugezweho nanjye Ruhogo Manzi Irene Imana ikwishimire kandi ikugirire neza ushobora gukomeza kuba natwe ukanda hasi nanditse subscribe cyangwa se ugakora share hari commentary ikibazo cyangwa icyifuzo wabikora tuzakomeza tubane muri izi nyigisho tugushimira ko wabanye natwe amahoro y'Imana bane nawe turabakunda icyo dusaba Imana kandi mwe tubasabira n'ukuzagira iherezo ryiza ry'abakiranutsi